hari ubugome bukorwa ukagira ngo ibintu biri gukorwa nta muntu n'umwe uri kubireba. Uyu mugabo kazungu nta muntu n'umwe wumvaga ko ashobora gukora ibintu nk'ibi ngibi, kwica. Ibyo byo kwica baramubabariye arica, nta n'uwabitinzeho pe. Ariko ikintu cyaje gukurikiraho n'abantu benshi batibaza, umuntu nk'akazungu ubwe akifata agahungabanya umutekano, akica abantu, ndetse hari n'ababivuze ku itangazamakuru, amatangazamakuru bigiye bitandukanye, bamwe bati Kazungu ntiyari akwiye gufatwa kuri, ahubwo yari akwiye kunyongwa, abandi bati yari akwiye kwicwa. Ariko mu by'ukuri wareba ugasanga Kazungu ikintu yari akwiye gukorerwa ni ukumwica nta n'ikindi. Ngenda wamanya n'abantu bavuga ko Kazungu yari akwiye kwicwa. Uwigaya ntiyariguye kuko Kazungu yagiye agaragaza imico mibi, agenda agaragaza gushaka kwerekana muri sosiyete nyarwanda ko ari umuntu mwiza. Ndabivuze hano, ninjye ubivuze, yashatse kugaragaza ko ari umuntu mwiza. Yababaje umuryango we, umuryango we waramukundaga bazi ko afite umuntu muzima, ariko baje gusanga umuntu afite nta buzima afite. Niba umuntu ubwe afata umwanzuro akavuga ati ngiye kwica abantu, icyo nzi cyo ni uko yari afite abantu bamutuma. Kandi ikindi ni uko byagiye bitangazwa bikanajya no hanze bakavuga bati umuntu wafatanyaga na Kazungu abo ngabo bose bagomba guhigwa bagafatwa. Iyi leta y'u Rwanda ni leta y'abantu bazi ubwenge, bazi gukora ikintu bucece, nta kuvuga mu bintu byagiye hanze n'ibyagiye bitangazwa. Nta muntu n'umwe yigeze avuga ko hari abantu bafatanya na Kazungu, ariko leta yo irabizi neza ko hari abantu bihishe inyuma iry'iri perereza riri gukorwa. Kandi biri kuvugwa ko hamaze gufatwa abandi bagera kuri batatu bafatanyaga na Kazungu. Wowe andika muri komenti utugeze ikindi gitekerezo, ari niyo makuru mashyashya amaze gusohoka kano kanya ko hari abandi bantu bafatanyaga na Kazungu. Ibwo kandi kuri ubuto y'umutuku ubundi tujye twibanira mu makuru ya buri munsi. Kazungu rero uyu mugabo yatumye isi yose imuvuga, u Rwanda, abatuye hanze, ndetse abadiaspora n'abandi batandukanye bavuga ku bugome bw'uyu mugabo Kazungu. Kazungu abantu benshi bagenda mu bugabo bitandukanye, bamwe bati uyu mugabo ntiyari akwiye kuba yayobora abantu, kuba yagenda yereka abantu ko ariwe muntu ukwiye, kuko yagaragaje ibikorwa bibi. Ndetse benshi baravuga bati Kazungu niwe muntu wari ukwiye. Benshi bapfobeje iki gitekerezo, bapfobeje igitekerezo cyo kwica abantu nk'abo ngabo. Ariko abenshi muri bo nanone bakongera bakavuga bati Kazungu amakosa yakoze aragaragara, agaragarira ku maso. Ubu bugome yagiye akora ni ubugome buri muntu wese yakwishinja, ndetse akavuga ko ari ubugome ndengakamere. Kazungu yagaragaje ubugome burenze ukwemera, ku buryo buri umwe wese yibaza niba Kazungu yarakwiye kuba ari umuntu uyobora agace yari arimo. Amakuru twumvishe ni uko ngo Kazungu yayoboraga umurenge waho ngo ari umwe mu bantu bashinzwe rwose iperereza ndetse no gushakisha abakora ibikorwa bibi. Icyo ni ikintu cyababaje abantu, kibabaza abantu mu rwego rwo hejuru. Bibaza niba Kazungu ubwe ashobora gufata umwanzuro nk'uwo akajya imbere y'abantu akavuga ko ari we muntu ugomba kuyobora agace yari atuyemo. Ni ibintu bibabaje, ni ibintu bibabaje cyane. Umuvugizi wa polisi navuze ati abantu bifata bakica bagenzi babo bazi ko bambaye umubiri, bazi ko bafite buri kimwe cyose cyatuma bagirwaho ingaruka. Abantu ni bwoko ki? Imitima ya kinyamaswa bayikura he? Ni ikibazo nakwibaza nawe ukakibaza mugenzi wawe. Umutima wa kinyamaswa ujya gutera umuntu akica abantu umwe, babiri, batatu, bane, batanu, bataratu, barindwi, umunani, icyenda, icumi. Abantu benshi bibajije ubugome bwa Kazungu, bamwe bati Kazungu ntiyari akwiye kuba yafata imyanzuro nk'iyi yo kwica, yo gusahura, ndetse ibingibi yabikoraga nk'ubujura. Niba yarafataga amafaranga y'abo bantu bazanye, ngiye mfite amakuru y'uko Kazungu bwe yahamagaraga umuhungu wapfuye. Bamwe bati ati ibi bintu ntibyari bikwiye ko umuntu yifata akagira ubugome ndengakamere. Abandi bati ibi bintu bigenda bikorwa ntibyari bikwiye gukorwa kuko biragenda bisenya sosiyete nyarwanda. Kumva ko hari umuntu ushobora gufata umutima we akawerekeza mu bikorwa nk'ibyo ngibyo bibi cyane byo guhungabanya umutekano ndetse no kwica abantu bangana batyo, aho basabye ko Perezida Nyakubahwa Paul Kagame yahana by'intangarugero uno mugabo. Ni nyuma y'uko rero hari amakuru yari kuvugwa ko hari abagabo bari kugenda bafatwa bafatanyaga na Kazungu, ndetse n'abantu bandika komenti bavuga bati nta kuntu ibi bintu byakumvikana kuba nta muntu wafashaga uyu muntu, kuko kwi
abantu barenga 12, ni ibintu wumva bitumvikana, ku buryo abantu benshi bavuga bati uyu mugabo yari afite abantu benshi bamufasha, rero bakavuga bati agomba gushakishwa abantu bari inyuma y'ibi bintu, kuko mu bugome abantu benshi batatekerezaga ko bukibaho. Mu gihe abanyarwanda bahuye n'ihungabana mu 1994, intore abanyarwanda bakunda, nyakubahwa Paul Kagame aramanuka araza yubaka igihugu gishyira ku murongo. Ntabwo twumvishaga ko hari umuntu ukiriho ugifite umutima wa kinyamaswa mbenikarakageni. Rero bagasaba abantu, bagasaba buri muntu wese kwicungira umutekano, cyane cyane nk'abo bantu bagenda bashuka urubyiruko bababwira ati turabaha akazi. Ibyo nibyo twumva bavuga ko ngo uyu mugabo Kazungu yagendaga abeshya abantu ati ndabaha akazi, ati ndabaha amafaranga, ati uzana aya n'aya nanjye ndakongereraho. Ibyo ntibyagiye bigaragara, ndetse abantu benshi baravuga bati Kazungu yagiye ashukisha aba bantu bose akazi, amafaranga. Urabona ko amafaranga yarabuze, urubyiruko rusigaye ruri mu bibazo bitoroshye. Ariko icyaje gutungurana ni uko uyu Kazungu we yashukishaga aba bana ikintu twita kubajyana hanze, ngo arabajyana mu bihugu by'i Burayi. Kazungu asize mu muryango we ibibazo bikomeye cyane, ibintu rwose biri kugenda bifata indi ntera. Abantu benshi bakibaza bati ibi ngibi ni ibiki? Bamwe bagasabira ibihano bikakaye Kazungu, bamwe bakavuga bati akwiye guhabwa igihano cyo gupfa, akwiye guhabwa igihano cya burundu, kuko uyu mugabo ari kugenda agaragaza ibikorwa bibi. Ndetse benshi bagiye bavuga bati Kazungu ntiyarakwiye kuba muri sosiyete nyarwanda, kuko ubugome ari kugenda akora nibwo butuma abantu benshi bagira umutima uhagaze. Bavuga ko batari bazi ko hari umuntu ugira umutima wa kinyamaswa nk'uko Kazungu afite. Benshi bakagira bati rwose Kazungu dufite ubuhamya bwe bwinshi, abo ni abatuye mu gace yari arimo. Bakavuga bati ubuhamya dufite nubwo Kazungu bwe yagendaga ari umuntu mwiza muri sosiyete nyarwanda, ubona rwose inyuma utarebye imbere muri we. Kuko ariko nanone ukibaza uti yamaze amezi agera muri 3, 4, 5, 6, 7, 8 atishyura nyir'inzu, uwo nyir'inzu we yari arihe? Ariko benshi bakavuga ati nyir'inzu nawe shobora kuba yararokotse, kuko nawe yari kuza kwicwa bitewe n'ibikorwa byagiye biba. Abantu benshi bakibaza bati ibi byari bikwiye ko Kazungu ubwe yifata akavuga ko rwose ngo yashutswe, dore ko ngo agiye polisi yamuhasa ibibazo. Bakavuga ko ngo yashutswe, hari abantu bagiye bamushuka bamujya mu matwi bavuga ko ngo agomba gucuruza imitima y'abantu. Babona kuvuga ati umuntu afite ubugome bwa kinyamaswa, ubugome budakwiye kwifata nka Kazungu abantu bubahaga muri karitsiye aho yari atuye. Ariko nanone bikavugwa ko Kazungu ngo ashobora kuba yaragurishaga imibiri yaba bana yishe bagera ku 9, ndetse harimo n'abamama. Yewe ngo harimo n'abamama babiri, niko amakuru aturuka aho Kazungu yakoreye amabara avuga. Ndetse benshi bakavuga bati ibyo Kazungu yagiye akora ntibyari bikwiye ko biba, kuko ibi ngibi bishyigikira amafuti. Abaturage bakavuga bati rero yari akwiye kujya imbere y'abantu bakamurasa akakurwaho, kuko nta kindi kintu amariye abaturage. Rero amakuru dufite dukesha abakurikiranira hafi bya Kazungu bemeje ko hari n'abandi bagabo bari kugenda bafatwa, bazi ko bafatanyije na Kazungu. Abo bose bari kugenda bashyikirizwa inzego zibishinzwe, inzego zishinzwe iperereza, ndetse rikaba rigikomeje nk'uko u Rwanda rubizwiho gushakisha inkozi z'ibibi ndetse no guhiga abantu bakora ibikorwa nk'ibi ngibi. Rero ubu ngubu turashimira inzego za Leta ndetse n'iz'abaturage zikomeje kugenda zitanga amakuru. Abaturage nabo bakagenda batanga amakuru, ubuhamya buragenda gucicikana ku mbuga nkoranyambaga, bavuga ibyagiye bitangazwa na Kazungu, ndetse agenda ahamagara bamwe muri bo ababwira ibintu byagiye biba. Bamwe muri bo bagiye batanga ubuhamya bavuga bati Kazungu twaravuganye atwemeza uburyo ngo rwose ari umuntu mwiza ashaka kuduha akazi. Bamwe barabyanga, abandi barabyemera. Icyo ngusaba ni ugukanda kuri buto y'umutuku kugira ngo ubwo buhamya mukanya nitubuzana ubu wa mbere kububona, kuko ni ibintu bibabaje, ni ibintu biteye agahinda. Ndasaba Abanyarwanda ndetse n'abatuye isi bose kugira umutima wa kimuntu, kugira urukundo, kugira ubuvandimwe, kuko nta kintu kiruta kugira urukundo n'umutima ucisha bugufi, kuko nibyo bitanga amahoro. Kandi Abanyarwanda bagomba gushyira hamwe, yewe si Abanyarwanda gusa, abatuye isi aho muri hose ndabashuje kandi mbifurije kugira ibihe byiza. Ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Bye bye.
Murakoze cyane ku makuru mwakurikiranye, amakuru y'ubusesenguzi ndetse dukesha ibitangazamakuru bitandukanye bivuga ku bugome bw'uyu mugabo Kazungu n'abandi bari kugenda bafatwa.